Rayon Sport iri muri shampiyona, ariko iravugwaho n'ibindi bintu byinshi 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 cyane. Nimuze hafi mwumva amakuru ya Rayon Sport. Rugangura yari ahangaha yiteretse kuri iPhone ye, agenda scrolling azamura, avuga inkuru n'ibimenyetso. Ama update menshi muri iyo Rugangura n'abadiaspora bawe se nta kintu baramanuka? Ntabwo ngiye se ni mugaragu. Ukuvuga ngo Lorenzo, nk'uko wari ubikomosheho, ni inama yabaye ku munsi w'ejo. Ni inama yari irimo abahoze bayobora ekipe ya Rayon Sport. Mwagiye mubona amavideo agenda acaracara Rugangura. hirya no hino. Saa Yego. 8 z'amanywa. Saa 8, yego. Zuzuye. Umuntu wambaye Babwire amakuru n'isaha. wanjye, my informant, ngo inama ntabwo yabaye ayo masaha. Nibwo byari biteganyijwe ko yagombaga kuba. Kuvuga ngo iyi nama yabereye kwa Muvunyi. Ya Rutarama. Ya Rutarama. Si inama ya mbere ihabereye ihuje bariya bagabo bahoze bayobora Rayon Sport. Erega ubwo muri abo bagabo tuvugemo Muvunyi yari ahari, tuvugemo Gacinya Chance Denis yari ahari, tuvugemo Dr Rwagacondo Emile yari ahari, tuvugemo nk'uwitwa Mugabo Justin. Tadeyo yari arimo, nawe yabaye mu buyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport. Na Paul Harimo Ruhamyambuga. Ruhamyambuga yabaye perezida w'icyubahiro, boss wa City Plaza, niyo nzu bamuziho, uyu muherwe rwose uzaza nk'umunyenyanza. Hanyuma tuvugemo uwitwa Rukundo, nawe yari arimo, tuvugemo wahoze ari SG witwa Olivier Gakwaya, nawe yagaragaye muri iyo video, ndetse tunavugamo Maître Fred. Maître Fred. Si yanjye Claude, gute kurimo kumusiga? Claude. Claude w'igisore gutya. Claude nawe yari arimo. W'umureyo. Mushimire. Atari Claude muhawe n'Imana. Yitwa Claude Mushimire. Icyo nakubwiraga rero, Ubwo na Justin iyi Boss nama Isambu. Mugabo Justin Boss Isambu. Izi nama zibera kwa Muvunyi hano Nyarutarama ntabwo ari inama ibaye ya mbere ibaye, ahubwo izi ni uko izindi batigeze bashaka kugaragara mu mashusho, ariko ni inama zigera ku 10 nibura zibereye kwa Muvunyi. Nta nubwo zitangiye Perezida Jean Fidel amaze kwegura, abantu batabyitiranya. Izi nama z'abahoze bayobora ekipe ya Rayon Sport nibura zatangiye ni inama zahuje abagabo, igitekerezo bigaho ari kimwe nk'abo ubwabo, ni ubumwe bw'abareyo nyine, baraziranye, barabanye, bagiye bayoborana bari kumwe, abandi bagasimburana, ariko bisa nk'aho ari ugusigirana. Ni abagabo bari kwiga ku ngingo imwe ivuga ngo: ese Rayon Sport twakongera tukayifata? Tuyifashe se yayoborwa nande muri twe? Bakuru aravuga ko uzayobora yamaze kwemezwa muri bo. Donc bo baramutse bayihawe, uzayobora yamaze kwemezwa, urakomeza. Ngo nitujya gusozanya ndaza kuvuga amakuru mfite ko bamaze kwitoranya mugomba kuzayiyobora binyuze mu matora. Dore rero iri vomo ryanjye cyangwa iyi source, nagerageje kumubaza kuri ibyo bibazo, nawe yagendaga nsubiza. Iyo source yawe udashaka gutanga. Yego. Abo basaza, bariya basaza bayoboye Rayon Sport n'aya mazina yose tugarutseho, bavuga ko ikintu cya mbere cyihutirwa bari gushaka guhita bakora ubu ngubu ari ugutegura match ya Rayon Sport na Gasogi, ndetse na match ya Rayon Sport na Rutsiro, ahanini bashaka prime. Icyo cyo ngo nicyo bashaka kubanza kuyita Bashyira ku ruhande. Bashyira ku ruhande. Baravuga bati kuhita dushaka kuyobora ikipe ya Rayon Sport muri iyi minsi ngo ntago aricyo kintu kibaraje ishinga muri iyi minsi, cyane ko ngo badashaka kuzongera kwitirirwa ko aribo bayizambye. Ibyo bintu byaravuzwe mu nama. Ari ukumva ako kantu. Uribuka i Nyamirambo tuvugana nabo baba bati baratuye ngo tube tugiye ku ruhande. Ya interview. Urumva rero niho bahere bavuga ko badashaka kwitirirwa ibyo byo kuyizambya. Hanyuma ndongera mbaza uyu muntu, ndamubwira nti: se iyi kipe bigaragara ko iri muri crise y'ibirara n'imishahara, barateganya kubikoraho iki? Baravuga bati twebwe tuzagerageza gutanga prime kenshi gashoboka. Icya prime cyo ngo bakirangije, kandi ngo barashaka gustabiriza iyi mikino d'abord. Ni aya magambo niko yanyibwiraga uwo musaza. Arambwira ati gustabiriza iyi mikino d'abord. Ubwo urumva iyo bavuga gustabiriza ni mu buryo bwa mikoro. Se ngo bahamagaye umuntu bita Adrien Daf. Bamuhamagaye bamushyira loudspeaker. Baramubwira bati bihagaze bite muri finance ya Rayon Sport? Harimo iki twaheraho? Avuga ati sha ntabwo mbabeshye, nta kintu kirimo. Ubwo icyo bagiye gushaka ubwo nkunganira abakinnyi babafitiwe ikirane cy'ukwezi kumwe. Urabona ukwezi kumwe batarahembwa. Ibyo nibyo bashaka gustabiriza rero. Ukwezi kumwe. Barashaka kukwishyura. Burya payroll ya Rayon Sport umwaka ushize w'imikino zari miliyoni 39. Ubu zarazamutse. Ubu zarazamutse, zageze muri 50. Ubu ni ukuvuga ngo Rayon Sport 50. Rayon Sport amafaranga ikoresha, payroll ya Rayon Sport ni miliyoni 46. Noneho washyiramo n'amafaranga ya fonctionnement n'andi, bikagenda bikagera hafi muri miliyoni 65, kuko yongeraho n'izindi 20 z'ibikorwa, ukongera kuri 46 z'imishahara. Urumva aya mafaranga ukuntu angana mu kwezi? Urumva noneho abasaza bavuga ati gustabiliza iyo mikino d'abord, ubundi hajyaho ubuyobozi buhamye, bagashyigikira uzatorwa mu kwishyura ayo mafaranga. Iyo nayo ni indi Uzatorwa ngingo. mu kwishyura amafaranga bagomba kuba ari umwe muri bo. Bagashyigikira uzatorwa. Effectivement. Urumva aho niho ugaruka. Kuko uvuyeho ntibigeze bamushyigikira. Urebye. Ese bari tayari kujya mu buyobozi? Ngo hoya, biracyagoye kuko basabwe kuberereka. Naho nashoreje. Niko bavuze cyane. Ndongera ninjiremo mu mwanya wanjye iminota 3. Ndongera ninjiremo neza. Ntacyo, itereke. Information za mbere zigomba kuba clair. Kwizigira, nk'uko ejo bitangaje kuri Instagram, yavugaga ko inama yabaye hagati ya saa 8 na saa 9. Ubu ngubu barimo arambwira ko inama yabereye Juru Park kwa Freddy, right? Nijoro pake nibyo, ntabwo ari Nyarutarama. Inama, oya. Muri turiya tubinga. Uko bimeze, inama yabaye hagati ya saa 8 na saa 9 yabereye kwa Freddy. hari havuyemo iyabereye kwa Muvunyi, yarangiye saa 7 zuzuye. Ni ukuvuga ngo iya mbere yabereye Nyarutarama kwa Muvunyi. Mutarama, saa 7 zuzuye bajya kwa Freddy. Ah, ubwo urumva bagiye no gukoreza hariya kwa maître. Bari bagiye kuri lunch. Byancanze uruca abana. Inama yarangiye Turiya tubinga rurata natubonye n'utwaje urupapuro. Inama yarangiye saa 7. Bajya kuhishimira ashaka Yabereye kwa tumwe. Muvunyi. Iyo ni information ya mbere. Information ya kabiri, iyo sortie wenda abakoze bemera kwijya muri media kuvuga ko badahihibikanira cyane gusubira mu buyobozi bwa Rayon Sport kubera ko basabwe kuberereka kuba bavuyemo. Barabizi ko ababasabye kuberereka batakiri mu nshingano zabo. Barabizi ko abasabye Uravuga ko kuberereka. urashaka kuvuga ko ari ubuyobozi bwacyuye igihe Ariko izo muri nzego- ekipa ya Rayon Sport. Uretse gato, oya. Inzego Oya, zabibasabye uretse ziracyahari. gato, uretse gato. Basabwa kuberereka. Babisabwe nande? Hagomba kujyaho Jean Fidel, nta kintu umuyobozi bwa Rayon Sport, ariko babisabwe nande? Babisabwe na RGB. Iracyahari. Yerewe na Madame Usta Kayitesi, niwe wari kuri urwo ruhembe, niwe wari uyoboye donc uwo mushinga. Ntawuzi neza niba mu kuvaho kwe muri RGB, cyane ko nawe atakiyoboye, ntawuzi ko icyo gitekerezo cyo kubasaba kuberereka Hariho Dr. Doris. kitavuyeho. Hariho Dr Doris Picard. Attention, imyaka 4 ya Jean Fidel, umuntu wese arabizi ko itabaye successful. Nta kintu rero cyaba kinagaragaza ko abasabye kuberereka batabasaba no kugarukamo, kuko ibyo basabye Jean Fidel ntabwo byagenze neza. Icyo ni icya kabiri. Icy'uko badashaka kugaruka mu buyobozi ntabwo ari cyo, wenda nuko batarabasiri ko bazagaruka, ariko barabizi ko babikeneye. N'ikimenyimenyi, kuvuga ko biteguye gufasha Rayon Sport kwishyura imyenda no gutanga ayo maprime n'ibindi byose bikenewe No gushyigikira uzatorwa. Ndetse ko no gushyigikira uzatorwa, barabizi ko bifuza ko agomba kuba ari umwe muri bo, kuko niwe wenyine bakwemera gushyigikira. N'ikimenyimenyi, umunsi hatowe utari umwe muri bo, Ntibamushyigikiye. bagiye ku ruhande. Amakuru rero ya ndani, mu nama zabereye kwa Muvunyi, iyi groupe y'abahoze bayobora Rayon Sport yose bahaye Bwana Paul Muvunyi icyizere, banamusaba ko yakwemera kuyobora Rayon Sport, hagasigara ingingo yo kumushakira abamukorera lobbying, abamufasha. Azatorwa binyuze mu zihe nzira? Ese tuzemeza abayobozi abatora tuzabemeza gute? Abayobozi b'amafan club. Byose birahagije rore. Tuzemeza gute ko bagomba kumutora? Ibijyanye no hejuru, le politique cyo ngo cyararangiye. Ayo ni amakuru, nta mbogamizi zikirimo pe, nubwo wenda uwaguha amakuru atakubwira ko byarangiye rugangura. Ariko le politique, ikijyanye no hejuru, Ni bukuru. Muvunyi arabizi ko byarangiye. Ni bukuru, arabizi ko byarangiye, afite support. We ahubwo ikimugoye ubu ngubu ni ugufata abatora muri Rayon Sport, abayobozi b'amafan club, kubemeza ko bikwiye ko bagomba kongera kumutora. Urabyumva? Nicyo cyoroshye ahubwo. Biragoye. Impamvu gihangayikishije nanone, attention, ntabwo cyoroshye. Muvunyi muri iyi myaka 4 ya Jean Fidele yari ayoboye, ntabwo yigeze agaragara support Rayon Sport. Ahubwo yagaragaye kuri match za APR. Abatora baravuga ngo ni gute twakwizera umuntu udashobora gusupportinga ikipe mu gihe atayiyoboye? Icyo ni icya mbere. Kandi yarasabwe Icya kabiri, kuberereka. Babasabye kuberereka, ariko kuberereka ntabwo Bababwiye. ntabwo byakubuza gutanga Basabye kwigirayo. Uretse gato, kwigira no kuva mu buyobozi ntabwo byakubuza. Gutanga prime muri Kiragiye barabwiye ati iyi Rayon Sport muyigendere kure. Oya, oya, Ibyo byo Enzo wagiye ureka. barababwiye ngo iyi Rayon Sport murebe muyigendere kure. Oya, munyumve neza. Mbere, ibyo Icyo ndabizi ko gihe, FDLS. ibyo ndabizi ko byabaye. Kwigendera kure ntabwo bivuze ngo nk'umureyo uba muri fan club ntabwo babirukanye mu fan club. Icyo ni icya mbere. Iyo biramutse byarabaye, nta nubwo baba bemerewe kongera kuyobora. Turi kumwe? Kubererekana ugutanga space, ubuyobozi bwatowe bugakora akazi kabo. Ntabwo bivuze ko nk'umureyo utatanga umusanzu. Muri fan club bagumyemo, muri za Yego, Dream, muri za Rokete. Bagumyemo. Ntibivuze ko utagomba gutanga umusanzu et d'ailleurs no kuza kuri stade, ikigaragaza ko no kuza kureba match. Abagabo bamwe muri bo banze kugaruka ku kibuga, surtout nka Muvunyi. Erega kutagaruka ku kibuga ni ugutanga iyo space. Oya, gutanga space ni kuza kureba umupira. None space bava gutanga ni iyi? Kiragiye wa rero Space yakubwira ngo gendera ku kintu. Uretse gato, okay, uretse gato mvuge. Bayatanze amahoro. Uretse gato Aba mvuge. ati Rayon Sport reka mbe Oya, no wait. Nzagaruka wenda. Ibere, Nemera mutanga. kuyizamo. Baratuma natanga amakuru. Sobanura ikintu kimwe cyonyine. Gutanga space Space ni iki? Space bamusabye gutanga ni iyi? Ni ukureka umuyobozi watowe agakora akazi ke utamukoreyemo, kutamukoreramo no Utamwivangiye mu utamwivangiye mu nshingano. Gute rero? Kutamwivangira mu nshingano ni kwa kujya gukoresha inama bareyo, kujya gukoranya abayobozi ba fan club ukabakoresha inama, fan club urimo ukayigumura se, ibintu nk'ibyo turabyumvikana. Ariko ntibigukuraho inshingano nk'umureba muri fan club gutanga umusanzu, kujya kureba match ku kibuga, kuko muri bo hari abaje kureba match. Ndetse Gacinya ntiyarebye match. Gacinya asa ntari mu babujijwe, mu bateguye gutanga space. Abenshi muri bariya barebye match, ariko Muvunyi match yarebye, ahubwo we match za Rayon Sport zinakomeye ziri kurusho ntiyigeze azitabira, ahubwo yitabiye match za APR. Yagaragaye inshuro nk'eshatu yitabiriye match za APR zikomeye, iza Rayon ntazitabire. Ihurizo ririmo rero ni irihe? Kwemeza abareyo Asanga yaragarutse abafana mu rugo. Kwemeza abafana. Ushatse kuvuga ko Lorenzo, ushatse kuvuga ko Muvunyi ubu afatwa nk'icyitso cya APR muri Rayon se? Oya, ntabwo ari ibyo. Ahubwo abafana baravuga ngo niba kuba utari perezida bisobanuye ko n'ikipe uba warayivuyemo ntacyo wayifasha, utayisapotinga, utanareba match zayo, bivuze ngo icyo ukunda ni ukuyobora Rayon Sport, ni ubuyobozi, ntabwo ari ukunda Rayon Sport nk'urukundo rw'umurenge. Abareyo bakunda Muvunyi. Umurenge uravukanwa. Abareyo bakunda Muvunyi araza kubacecekesha kubera amafaranga. Ntabwo ari cyo uri kubyemeza. Kuko ikibazo Si amafaranga gusa. Reka babwira ibintu mukumva ibi. Abatse n'abajyanye mu matsinda. Ibi ntabwo ari njye uri kubivuga. Ni abareyo. Oya, ni inquiétude, donc ni amakenga abagabo bafite bw'uko bishoboka ko abareba bashobora kuba harimo abareba babashidikanyaho kuri loyalty, kuko ari abareba ba nyabo. Abantu ubundi ntibabura ko bose ntibabyumva kimwe. Urumva rero ni ihurizo rikomeye kwemeza abayobozi ba fan club nibo batora ko bagomba kongera kumutora. Bigomba gusaba akazi gakomeye muri amezi, muri iyi minsi. Kandi abareba bavuga ko aribo ba nyiri ikipe baba bavuga. Burya ba nyiri ikipe ngo nabo Ngo ntabwo ngo bigarukiye mu bintu bigarukiye mu bintu byabo. Ariko urumva si bo batora nyine, ushobora kugaruka ibintu bya, ariko kwemeza abantu bagomba gutora ni ikintu cy'ingenzi cyane. Kwemeza kuba impamvu yo kongera gutora nicyo kintu kibahangayikishije muri iyi minsi. Ariko bo ubwabo nyine, bo ubwabo, Muvunyi Paul Muvunyi yamaze kumuha icyizere cyo kongera kuyobora Rayon Sport. Byanarangiye, ni ingingo yarangiye kera. Nanjye icyizere ndakimuha. Byarangiye. Hanyuma rero information nyuma twatanga muri Rayon Sport, ubu ngubu iyobowe na Ngoga Roger, visi perezida wari uwa kabiri, ariko n'ubundi ni uwa kabiri ko ntiyigeze yegura. Ngoga Roger niwe uyiyoboye. Roger yararebye asanga ibi bintu byabaga bishobora gutindamo, yandikiye ibukuru abavuga ati mudufashe gukemura ibibazo bijyanye n'imishahara y'abakinnyi ndetse n'amaprime, dutegure imikino itatu iri imbere. Ngoga Roger Kadusoze, kadusoze. yandikiye hejuru. Ibya Gasogi tuzabigarukaho ku munsi w'ejo no kuwa gatanu, haracyari umwanya. Umunsi mwiza kuri mwese muhaye murongo.